anokubuvamo bukongera ibyo nukurwana nabyo ubu uzaza kayobora muri manda ya kabiri cyangwa itahe mu kwa cumi hari ibibazo atazahura nabyo tuzaba twarakemuye ahunga arwane n'igenda n'ibyatunanye kuko ntabwo twashoboye byose ibyo ngibyo birumvikana ibyo rero abakunzi ba Rayon abafana ba Rayon ntibahangayike turimo turashaka abakinnyi mirikato yatangiye tariki cumi maze iminsi itanu zarangira mu kwa munani aracyafite hafi amezi abiri abakinnyi barahari amafaranga ni ukuyashaka kandi nabo ubwabo bazadufasha kuko n'ubundi baradufasha ahubwo ubururu bwacu agaciro kacu bagira icyo bakora ubiyemeje kwigurira umukinnyi ubu iyo tuyabona barayaduhaye tuba twaramaze nko gusinyisha umwe